Agasa n'umukororombya bambi. Gaturore bimeze bite? Ndabakunda murabizi. Hey! Ahanga kabanze kabagereho bambi n'akaririmbo yanditse ijambo ati I love you. Ati nzagutwara no kuvuka mu nshuro 100, nzakora ikintu kirenze cy'umukunzi yigeze gukorera, nzagutwara ndetse no mu kuvuga ko inshuro 100 nzapfira mu rukundo rwawe, nzakora ikintu kirenze cy'umukunzi yagukorera. Reka agire icyo nkubwira, reka agire icyo nkwibwirira. Guma mu mutima wanjye ariwo witurira mu mutima wanjye. Guma mu mutima wanjye ariwo witurira bambi. Gaturure. Abagereho nagahinde nakurukundo. Ngwino ngurukundo, ngwino nguhe isi ebyiri, aturi keza kandi mu by'ukuri nta muntu utakwifuza. Umugore mugenzi ufata mbega abandi bantu nguhe. Ati twarozwe n'urukundo rwawe cyangwa se mugenzi twafashwe narwo, twasinishwe narwo, twadusajije. Atari icyo nshaka hari icyo nshaka kukubwira bambi disi cyabagereho. Ati tura mu mutima wanjye, tura mu mutima wanjye. Mwibuke amagambo ari kuyabwirana tu. Ati kuvuga ko inshuro 100 nzabana nawe kandi nzapfira mu rukundo rwawe. Ati nzakora buri kimwe gishoboka cy'umukunzi atakora. Ati mu kuvuga ko inshuro 100 ndetse mugenzi nzapfira mu rukundo rwawe nzaba uwawe. Aya basi kabagereho. Mama Cyusa igihe kakamugeraho cyane tsano kwa tsano ndetse na Sim Kim.